bakora ekipe isobanutse. Bo bageze ku mwanya wa kabiri ni ubutwari bukomeye, ari ama ekipe menshi bakuyemo. Murakoze cyane kapiteni wabo no ate intambwe igera imbere, ubwo bivuga ngo n'umuyobozi w'umurenge arahari. Akoze akazi katoroshye, tubashimire. Baratanga icyizere ko dushobora kubona ekipe y'akarere ifite abakobwa. Igitego cya kabiri cyaje neza cyane, uwo mukobwa waturutse mu bitugu. Ibyo ni kabiri.